Hero. Nongeye gushimira mwese mukurikiranye YouTube channel yacu. Iyi ngiyi akaba ari Inongo TV show. Icyo tubasaba rero ni ugukanda subscribe, comment, share kugira ngo tugumye tubane bya buri munsi. Nanihanganisha abantu mwese mubumva yuko aya makuru navuga nk'uko bikwiye siri ntabwo ari njye. Ni ukuvuga ngo mba njyenyine nta wundi muntu mfite umfasha, urumva, kugira ngo mbeho binsaba guhiga baniriwe mu kazi umwanya mbonye nyine nkaba ari ubwo nkoramo bino bintu nyine tu mujye munyihanganira, nanjye sinjye n'uguhiga ubuzima. Ni ukuvuga ngo nanjye urumva binsaba gukora bino, ariko still ko amanywa yose mba niriwe mu kandi kazi katanyemera gufata telefone umunsi wose. Niyo mpamvu mbanje kubiseguraho njye nkaba ndi musaza wabo Simba nk'uko bisanzwe. DJ Ira yapfushije umubyeyi we, Iradukunda Grace Divine. DJ Ira umwe mu bakobwa bamaze kubaka izina rikomeye mu mwuga wo kuvanga imiziki mu Rwanda, ari mu gahinda gakomeje ko gupfusha umubyeyi we. Mbonima Janvier Chevenal se wa DJ Ira yitabye Imana muri ijoro rya tariki Kamena. Yari afite imyaka 67 kugeza ubu ntiharatangazwa icyamuhitanye. Mu butumwa uyu mukobwa yasangije abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, yashimiye umubyeyi we kuri buri kimwe cyose yamukoreye akiriho. Amusaba guhora amureberera mu nzira zose acamo. Yanditse agira ati: warakoze kuri buri kimwe cyose data, nzi ko uzahora undeberera nk'uko nawe uhorana na marayika murinzi. Ndagukunda cyane. Ni ubutumwa bwari buherekejwe n'amashusho ya DJ Ira ari kumwe n'uyu mubyeyi we mu bitaro. DJ Ira ni umwe mu bahanga mu kuvanga imiziki. Umwuga yatangiye muri 2016 abifashijwemo na mubyara we DJ Bisoso, wamufashije kuzamuka no kumenyekana mu Rwanda. DJ Bisoso wamufashije kuzamuka no kumenyekana mu Rwanda. DJ Bisoso yinjije DJ Ira i Kigali mu 2015 Kamena avuye i Burundi ubwo yari arangije amashuri yisumbuye. DJ Ira ngo yatangiye kwifuza gukora nk'ibyamubyara we akiri muto, gusa aba mu muryango baramwangira bamusaba kuko yabyinjiramo arangije kwiga. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye nibwo yatangiye kwihugura kuri uyu mwuga akunda, ubu akaba ari umwe mu ba DJs bacuranga mu bitaramo bikomeye mu Rwanda. Ngaya amashusho ya papa wewe, rest in peace, kandi ukomene mu bibazo byose urimo mukobwa wacu. Nshye nkanjye musaza wabo ndagukunda still nagukurikiranaga, be strong ku bibazo byose urimo, ukomeze ukomere cyane, ndanakwihanganikije cyane. Ya ni ukuvuga ngo njye wabagezagaho iki kiganiro gitoya, ndi musaza wabo Simba. Ciao ciao, ndabakunda cyane.